Mbibutsa ko OG Studio ni 62684928. DJ Kabira there for you every day. Iyo atari we ala bahari ndetse na Gakara Mimi Rock, Blessed Man, the Prophet, Mr. Rocket, the Bomberman, Ambassador, Troubleshooter mugasobanuye, Rudahigwa, imfura y'u Rwanda, murabizi neza, intare batinye, alongside Chapa Chapa, muchapa kiwanjani karitiriti Rwabukiri. Sasa reka tumanuke ni wa Canapesi kama kawaida. Ndege mucenja mugasobanuye, ndavuga itera mugasobanuye. Episode ni 8, twikomerese bakise Krishna Mohan. Gira uti shokora. Aho twasoreje niho dukomereza. Twasize Mohan yabuze, ndetse uyu Krishna ari kugenda nibwo yagonganye nande na Aryaman kise gutya agiye kugwa yiramiza kuri Aryaman, ariko se mana noneho ukuntu Aryaman areba nticyoroshye. Abasore b'amabogari kandi dufite amafaranga, ntabwo tureba ikijisho kibi, wapi, tureba ni neza ko nta nzara iba iri mu maso se, nta bukene, nta n'igitima kibi. Ubundi si igitima kibi ko giterwa n'inzara, waba wariye wanyoye ufite abantu bagukunda nawe ukunda, igitima kibi kikavayo. Byagenze gute? कहाँ भागे जा रही थी? Wirukanka gujya hehe ko watewe umutwe? नहीं मिल रहा है। Nabuze Muhani, ushatse kuvuga iki se? मंदिर में गई थी तो बड़े Nagiye ku rusengero aho bambwiye yari ari, ariko nasanze बुजुर्ग ntawe uhari. आदमी के साथ जाते Bambwiye ngo hari umuntu babonye acana nawe. Hey! Ndayibuka aba bantu yabonye bari kumwe na Muhani mu gitondo cya kare banamushyira mu modoka. मुझे उसे ढूंढना है। Ngomba gushaka Muhani. पता है ना कि मैंने उसे कल रात बहुत मार Ndabizi papa yaramukubise ejo hashize cyane. बर्दाश्त Kenda ashobora kuba atihanganiye uburibwe yanyuze nabwo. कि कहीं वो मतलब वो Mfite ubwoba burya yari Muhani. Hey! Yari Muhani. आपने देखा? Mwese wigeze ubona Muhani? और लेकिन Ntabwo mbizi neza, लगा मुझे ariko natekereza nabonye Muhani. नहीं भी चाहिए देख। Ndetse yari mu modoka y'umukara. Hey! काली काली गाड़ी तो मैंने भी देखी थी आते वक्त। Nanjye nabonye imodoka y'umukara icyo nayo ndi kuza aha ngaha. Hey! Ariko se वो बिहार का number plate था। Yari ifite plaque zo muri Bihar. जिसका मुझे Mwebwe no tujyane, tugende tujye gushakisha. Hey! Mu gitondo cya kare mwibuke ukuntu bimeze hano, bari mu myiteguro y'ubukwe, ndetse Ariyamani yagakwiye kuba ari kwitegura ngo ajye muri shoot y'amafoto y'ubukwe. None mbere y'uko aboneka, mbere y'uko yitegura, dore hasi bivangamo ikibazo cya Muhani. मैंने सबको कहा Siko nabwiye abantu mwese mwitegura uyu munsi kuba turi bufate amafoto. हमने sunrise की golden Nagira ngo izuba rirashize rwose tumaze kwitegura, ariko nawe n'umwe uhari. Calm down. Ariko tuza Ananya, tuza tuza. Stress तुम्हें सूट नहीं करता। Stress ntabwo zikubereye rwose, humeka humeka. आपने इतना शोर क्यों मचा रखा? Ese kubera ikiri gusakuza muri iki gitondo? क्यों नहीं हो अभी तक? Wowe kuki utaritegura? क्यों? Kubera iki ntaritegura? Ese tugiye muri Mumbai? Family photoshoot. Tugiye muri photoshoot y'umuryango, ntabwo ubyibuka se? देखो अब आप करो photoshoot. Ariko genda ubikoreye, ibyo ntabwo bindeba njye, se ubundi nijye uzashyingirwa? Genda. Dore mukecuru aba yumiwe. लेकिन मैं तो तैयार हूँ। Aha, ariko njye ndi tayari. हाँ जी। Wakoze cyane rata nyogokuru. इसीलिए आप मेरे फेवरेट हो। Niyo mpamvu we nkwikundira, niwe wanjye. Tata nawe yiteguye. बहुत ही Pe ukuntu uri keza, nzagushyingira rakubundi. शादी इटली में नहीं, द्वारका में। Ubukwe ntabwo ugiye kubera muri Itali. Dwarkadhish से। Guma kugenda wubashywe, wiyubashye, wambaye neza nk'abahindekazi. Ikintu cyo guhindura, ikintu cyo guhindura, ikintu cyo kwambara amabara ahura. Iki cyanyuze aha ngaha cyambaye ibipira nk'ibyo mu muganda wasumana. Krishna क्यों नहीं आई अभी तक? Krishna kuki utaragera aha ngaha? मैं Ntabwo arahagera se? Reka ndebe ibyo ari byo. Arya कहाँ है? Mbese Ariyamani ari? ये कमरे में नहीं है। Ariyamani ntabwo ari mu cyumba cye se? क्या कहा अभी? Ntabwo ari mu cyumba cye, nta hantu ndi kumubona muri ino nzu. किया मैंने। Nashakisha inzu yose namubuze. ये कृष्णा फोन नहीं उठा रही है। Krishna telefone ye ntayiriho. Unbelievable. Ibi ntabwo bishoboka. Hey! Relax. Tuza tuza tuza, yaragiye guparika. Yeah. Mwenyura aho, mwenyura, ni ubukwe bwawe, mwenyura, dore gukontorora umujinya. Krishna phone नहीं उठा Krishna ntabwo ari kwitaba telefone. नहीं उठा Ariyamani ntabwo ari kwitaba telefone. को यहाँ होना। Uko byasa kose bose bagakwiye kuba ari hano, none ntabwo bahari. क्यों दोनों? Se ntabwo uri kwibaza impamvu bose baburiye icyarimwe? Dore kanseri idaza guteranya, kanseri idaza guteranya. Nkwereke koko bari kumwe, bari guhamagara Muhani, Muhani, Muhani. आप ना एक काम कीजिए, आप Wenyure iburyo, nyure ibumoso, tujye gushakisha impande zitandukanye, ariko banza unyumve neza. खतरनाक हो सकते हैं अकेले। Bari abantu bashobora kuba bari babi, uhuye nabo wenyine bakugira nabi. जब बात अपने बच्चे की आए, Iyo bigeze ku bana bacu rero, चिड़िया भी बाज बन जाती है। N'inyoni umenye ngo yahinduka akagoma. अन- Muhani niwo buzima bwanjye. शैतानों से तो क्या? Kubwe narwana n'amadayimoni, nakubireke. हमारे Icy'ingenzi ni से जल्द ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी nuko ngomba kubona Muhani. है। Kwinjiza, nyura ahangaha dutatanye, ngaho wiyiteho, sawa? आप भी। Sawa, aza gushakisha. He, abatwaye Muhani, batwaye Muhani baracyari muri karitsiye Muhani. Dore n'agafoto ka mushiki we, we na mushiki we, wow. बहुत सुंदर लग रहा है तो। Ah, uri mwiza sha, ariko uri mwiza sha, eh. देख तो। Hewe, mbega tura agafoto kamara kajugunye. Kuki ujugunye agafoto se? Hagarika imodoka, mfate agafoto kanjye. Hagarika, hagarika, hagarika! Kubera icyo ari gushaka agafoto, kareke. Tuza mwana wanjye. जाने कहाँ चली गई होगी। Wasanga ari ahantu gatakaye. वो फोटो मेरी Iriya foto ni iya mushiki wanjye rwose. जानी है मुझे लेकर। Ndetse n'urwibutso, muyinzanire. गाड़ी रोको ना, मैं लेकर। He, muhagarike imodoka rwose, muhagarike, muhagarike, muhagarike! He, रोको ना, मैं hagarika imodoka, sinababwiye ngo muhagarare mufate ifoto yanjye? आता हूँ। Ndavamo, ndasimbuka hasi. Wa mwana we, wasaze. चल चुपचाप अंदर बैठ। Icara se utuje. नहीं हो। ए, Ntabwo muri abantu beza. पकड़ बांधना। Bafunga icyo cyana, kigabanya umunwa se, nyagasani. तारी तो तुम्हें बेटा गाड़ी से पहले दिखानी चाहिए। Ubwo bwenge agakwiye kubuzana uturagera mu modoka. Ja. Ariko byange bikunde turajyana. और जो हम कहें Kandi ugomba gukora icyo tuvuze, करना है। kubera ko icyo tuvuga nicyo kiraba ari finale. Hey, ngo bageze ahangaha basanye hari inzu, hari bariyeri. अरे बाप रे, police! Mana yanjye, polisi, polisi yo! तू पीछे चल और Reka dushake ko undi muhanda, sibyo? Baza gukata barebe ko babona indi nzira. Hey. Polisi! Umwana arahamagaza, atabaza polisi, ariko ntabwo bamwumva. Hey. Sinzi ko bari gushakisha iki. Tugaruka. What happened, guys? Umuryango wahangayitse. चलना नहीं? Iki cyabaye ko muhagaze ahangaha? Arya bro मेरे। Hari amani ko namubuze. राजा जी गायब। Ah, umwami yabuze ahantu. इतनी सुबह सुबह अपनी प्रजा। Wasanga agiye kureba undi muntu nyine, cyangwa se hari utundi tuntu agiye kwitaho. वैसे भी बहुत दयालु हैं। Ariko nanone nzi ko ari umuntu wiyitaho. के बात कर। Cunga amagambo uvuga ariko. क्यों, मेघना कुछ गलत तो नहीं करी ना? Ariko Megani icyo avuga ni ukuri ta? रानी और Yamani की काफी चिंता है। kuki aba yitaye ku bakozi bo mu rugo kuruta uko yakitaye ku mugeni we? Ninde wamenya se? Mbega ubuswa muri kuvuga! सच। Ni ukuri ari nyamara. सुनना चाहता है और नहीं। Nta muntu n'umwe uri gushaka kukubona cyangwa ngo akumva, ariko mama wareka. क्यों जाएगा? Kubera icyo ajya mu rugo rw'uriya mukozi wo mu rugo? भी मेघना ने क्या कहा? Ntabwo wumvishe ibyo Megani yavuze se? दयालु है। Nawe se ngo umwami ngo asigaye yita ku bantu. वो लड़की कृष्णा अभी तक यहाँ क्यों नहीं है? Mbese wambwira niba ibyo ndi kuvuga atari ukuri, mwambwira impamvu Kirishina ataragera? He, yagakwiye kuba ari hano na Ariyamani akaba ari hano. हाँ मम्मा। Asumani, yego. Mukesh ji को फोन लगा। Wahamagaye se Sebondo? Dore Sebondo, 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 dore Sebondo. Krishna. Krishna kiri kurota. ना घूंघट हटाना। Ngaho kuraho rwose, kuraho rwose agatimba. Mana. Sikwera icyo ugize isoni. बचपन से देख रहे हो ने। Nko kuva ukiri muto nakurebaga. अरे अरे वाह। Ngwino umpobere sha. Le- Umpobere, ngwino. लग तुम मत भागना भाई। Ibona hasi, ayiwe, ayiwe, cyarotaga kiri kumwe n'umukobwa. ना सुंदर सपना। Ayiwe, mbega ukuntu nari mfite inzozi nziza, kuki zirangiye kwiga kweri? Phone irasona. हाँ, हेलो, कौन मर गया? Yego, hello, ninde yapfuye? हाँ। Ah, ni wowe Sebondo? मैं तो जिंदा। Yego, ndabona nkiri ubuzima. बात कर रहा हूँ। Uravugana na Shumani. Sa- Nyakubahwa, mumbabarire. बोलो, मैं क्या मर Mbafashe iki se nyakubahwa? के लिए हाँ? Ukenewe mutwe w'ingurube. और आ Krishna ntarakira ahangaha, ni umuvandimwe wanjye Ariyamani ntawe uhari. जाके देखेंगे क्या? Ushakishe urebe ko iwabo wa Krishna ko yaba ahari. Sawa, reka ngende rwose, njye kureba ko bahari. क्या भाई, ये आदमी। Aya, uyu mugabo n'ibicyo ari kuvugara. Sir और कृष्ण। Icyo Ariyamani na Krishna baba bari kumwe. Yibutse neza. एक मिनट। ऐसा तो नहीं कि कृष्ण Ntiwasanga Krishna ari kunca inyuma? बीसी कर Buriya ntibishoboka. या मेरे से कॉन्ट्रैक्ट लेके अपने नाप कर ले। Aha, akaba ari wagiye kwifatira ikiraka bakankura mu nzira. भाई, भाई साहब। Krishna ari gushakisha, ayoboza, ashakisha, arangije umwana, ndagushaka he? Imodoka y'umukara ndayikura he? मोटा भाई, मोटा भाई, एक बार काली Ese wigeze ubona imodoka y'umukara? Kuvuga ngo imodoka y'umukara rero. Biragoye. मदद करो मैं Mana yanjye, fasha nyibone. या तो मुझे मोहन के पास ले चलो या तो Ngeze byibuze ahantu umuhanda ari mumungarurire. Kurji Mana yanjye, Mohan तक पहुंचने का रास्ता दिखा। Nyereka inzira nkwiriye kunyuramo, ndakwinginze. ढूंढूंगी। Nshakishirize he? Bigenze gute kuvuga gutyo? Aho ahagaze muri uwo muhanda yahabonye ka gafoto. Mwibuke iyi nzira bayinyuzemo. Mohan. और मेरी तस्वीर। Iyi ni ifoto ya Mohan turi kumwe. मतलब यही से क्या है मोहन? Bivuze ngo Mohan yanyuze ahangaha. Arya sir को phone. Reka mpamagare Yamani mubwire amakuru. Fata telefone nta kiki. Number ही तो नहीं है आर्य। Ndabona ndafite nimero ya Yamani kweri. Nkora iki? Bigenze nte? कोई बात नहीं। Ariko ntaribi. तो मुझे अकेले ही करना होगा। Icyo nkeneye gukora n'ubundi ngomba kugikora njyenyine, Mana yanjye. जब तक मोहन के पास ना पहुंचूं। Kugeza mbonye Mohan. उसकी रक्षा करना। Fasha umurinde. ध्यान रखना मोहन का। Umwiteho, ndindira agasaza kanjye nubwo gafite ibondo ndetse n'ishigo. Yo yaje ahangaha. नहीं गई। Kwishyura se ngo ntabwo yagiye ku kazi? नहीं है। Nta nubwo ari mu rugo. इन दोनों ने ना Bombi babiri जीना हराम कर रखा है मेरा। Ubuzima bwanjye babugize umwanda pe. आने दो, घर आने दो। Reka baze barambona sha. बताऊंगा किस। Ndabereka uko intama zambarwa. Barabibona. Rajesh भाई। Ariko wanga. बोलोगे खोटा। Ndombe, kuki ujya uvuga ibibi gusa? अगर कृष्णा को कुछ Haramutse hagize icyabaye kuri Krishna mbere y'uko dukingirwa, menye ko nawe mbaye umupfakazi, umupfagare ntarashyingirwa. He? Ayayayaya. Rajesh भाई वो Ve wangu umuvandimwe Ndombe. Aryaman आया था। Uriya muhungu wo muri Mumbai yigeze agera ahangaha Ariyamani? यहाँ। Kuki se yasanga? हाँ। Eh, आएगा यहाँ। Wana mugani ni kubera iki yasanga? यहाँ नहीं आया। Nimba Ariyamani ataje ahangaha, nihe yaba yagiye? Ni ikibazo, ni ikibazo. He. Mwana aracyatabaza, ntabwo njyana namwe, ntabwo njyana namwe. Ni Mohani igisogo cyageze ahangaha barahagarara, bahagaritswe n'iki? Nani nani n'iki kijyambere? Kombi Krishna yazanye ikibandu, kibandu yarakaye kuri musaza we, ntacyo atari bukore. He. Umva agakobwa rero, vana imigajya aho ngaho uve mu nzira. Urani mushiki we. He. Ikigabo kivanaho imodoka, kivanaho imodoka ntamuhe. Uyu arakijijisha twe akagikoza mu maso, gihita gita umuhanda, giparika ku ruhande. Hey! Sa gufungura muhanda agomba kuvamo cyangwa bikundi wese hano sa vayo hano se mwe muretse, mwe muretse kugenda. हमारे मालिक। Uherese, uduherese uwo mwana, yadutesheje umutwe cyane kandi dukeneye kujyana imari yacu. Hey! Kwata kwata ikibando, akurayo imbundu wa gatatu we. लड़का हवाले कर। Ibeshye se, ibeshye, ibeshye wankera sana. Icyo gihugu cyanyu se kirafuba se? Kipfeyo. Hey! Kirafuba se sha leta wa no. Hey! Mbere y'imbunda bose bacamo bacisha make. Iyi! Sodri yashanye izanye imbunda muri karitsiye. Hey! Katurore sasa episode ni 8. Hey! Hari uwaje ndafata ya mbunda ndayimutunga, tunga nde tunga Shodri. Hey, hey! Hari uwaje nk'umutabazi byazanye na polisi ndetse fata ingegera vuba. कौन से गैंग से हो तुम लोग? Nk'aba bandi mwe muturukahe? Twebwe se turuka muri Shodri Entertainment. हम इसे वहीं लिए जा रहे थे। Twari tumutwaye nyine kugira ngo tumujyane mu ishuri. चलो थाने, मैं कराता हूँ तुम्हें लड़की ना। Reka tujye kuri polisi niho muri bubyinire imbyino zisigaye. Kidnap नहीं किया। Ko tutamuhushimuse se? Cyaje turajyana ta. Okay. Ngo ni umuhanga mu kubyina, twari tumujyanye kubyina, kubita urushyi. क्या बेकार की बातें कर रहे हैं आप? ये क्यों करेगा लड़कियों वाला नाच? अब पकड़े गए तो झूठ बोले जा रहे हो। Ni ukubera iki muri kubeshya? से पूछो, ये मेरे Ntibarize yaje niwe twizanira ta. Mohan, ये Mohan, क्या कह रहे हैं? Ibyo bari kuvuga ngo ni wowe wabishyiriye? दीदी, मुझे Muvandimwe, उन्होंने कहा ये मुझे मुंबई bambwiye ngo basanjyana mu Mumbai Enge. bampe akazi mpeho neza. मुझे नहीं। Ndarahira rwose ntabwo nari mbizi. लड़की नाच के लिए लेके जा। Ntabwo nari nzi ko wanjyanye kubyina nk'abakobwa. मुझे बस अपने लिए। Nifuza ko twaba mu buzima bwiza. मुझे नहीं अच्छा लगता है तुम मेरे लिए दिन रात काम Kandi ntabwo bishimisha kubona ukora ijoro n'amanywa rwose, करती है। unyura ahangaha ugenda iriya, ना पड़ता है तुझे umeze nabi, munaniro w'akazi, रहती है और इतना uhora uhangayitse, हमें बस दुख मिलता है। mu gihe tutanafite ibihagije. Mohan, Hasi muri hano n'ibiki urimo? मुझे अच्छी जिंदगी देने के चक्कर में तो अपनी जिंदगी खराब कर रहा था। Kuki wakangiza ubuzima bwawe kubw'ubuzima bwanjye? तुमको We ntabwo uzi igitekerezo cy'ibyo abantu bakora. गंदे लोगों में फंस जाते। Bakinga ni uko bagenda bashuka abantu batwaye amafaranga, ये क्या तरीका? bakujyanye kubyina nk'abakobwa. Hey, अपहरण इसका होने वाला था और आप इसी से ऐसे कैसे सवाल कर सकते हैं? Uratekereza ubundi se wowe wundi uko turi kuvuga bamutwaye gutya abishaka? कैसे? Ese uyu ni umwana ubundi utazi icyo gukora? लड़के समझ जा। Wowe wakihunguye cyangwa wiyitaho, acyumva cyangwa uba umugabo, reka ubu ubwo aho ngaho. Hey, polisi hari ukuntu batanavugana. Inspector, birahagije, birahagije. आया हुआ है। Mwari urabona afite ubwoba. करने के वजह Nka mwaka mumuhurije muri kumukanga. इसको अपना काम करने Ah, turi mu kazi kacu polisi rero. थाने चलो। Ah, mwembi kandi babiri muze tujyane kuri polisi. चलो वो मैं Sister, ntabara. Ageze Nta hantu nzongera kujya rwose, ntabara, ntabara. Nta kintu kindi ndi bukore, Mohan, nta kibazo. Inspector, Inspector, kidnappers के खिलाफ अगर complaint file niba mukeneye rwose ko barega ko bashimuswe, ndaza tujyane. कर जानी चाहिए please. Abandi bareke bajye mu rugo. लेके चलो इनको। Oya, mujyane mu mabandi vuba se mu modoka. चलिए आप। Tugende. Ariyamani yatahaba mwana bari bamushimuse. नहीं हुआ ना कुछ कुछ। Nta kibi cyakubayeho, sibyo? Nta kibi bagukozeho. हाँ सर, क्या है ना कि कृष्णा अपने भाई मोहन Yego nyiricyubahiro, rwose sinzi ukuntu byagenze. ये तो नहीं आ पाया। Gusa nyine inkuru ukuntu yatangiye, Muhani bamushimuse. लेकिन चिंता का कोई Ariko wihangayika rwose, ndahari, byose biragenda ku murongo. के लेके आऊंगा हाँ। Ahangaha uruzinduko rwanyu muzatembera rwose. क्या फायदा है? Hasi ibyo bimaze icyo ibyo uri kuvuga? Family. Igihe cyatakaye n'amafoto y'umuryango ntabwo akikibaye rwose. चलो मान लेते हैं कि कृष्णा अपने भाई के Reka twemere ko yenda Krishna byamutunguye agafatirwa ahantu runaka kubera musaza we. Aryaman किसी को Hasi Ariyamani we kuki yagiye atatubwiye? से handle करने Ibiki ari kwitaho? Krishna माँ। Krishna mama nicyo kibazo ari kwitaho. हाँ, बट इतनी सुबह सुबह ये दोनों मिलके कौन सी emergency? Ah, burasa niba bari kumwe mu gitondo bari gukemura utubazo nyine tw'iki bazimya kare, ariko wajya utuza gakara bivuga byinshi. रखना चाहिए कि तुम किसी लड़की के बारे में। Kandi ibyo wibuka icyo bakubwiye. इसने क्या कहा? इसने यही कहा ना कि उस लड़की ने अपने आंसू दिखाकर आर्यमन को बुला लिया होगा मदद करने के Hariyamani wasanga yagiye gufasha uriya mukobwa, लिए ना। akagenda atabyize umuntu wabwiye. अब कृष्णा ऐसी लड़की नहीं हाँ। अच्छा। Krishna ntabwo ari umukobwa wafatirana umuntu, nubwo yenda ubona yisanzuye, Tumara- ariko ntabwo ari umukobwa wagira ingeso mbi nk'izo. मतलब है कि आर्यमन ऐसा है उसे। Ese yigeze ahamagara Ariyamani? Reka ntabwo ameze nkawe. वो अपनी मर्यादा को जानता है और अपनी मर्यादा से बाहर कभी नहीं निकलता। Azi imbibi atagomba kurenga igihe ari kumwe n'abandi bantu, urabyumva? Turi kumushinja bindi, bireke. चांद है जिसमें कोई दाग नहीं है। हाँ dad. Uyu nguyu ameze nk'ingegera, nta kindi cyubahiro agira, ariko papa, सुना आपके लिए। Iteka ryose nijye uhora muri mu makosa. सच्ची क्यों ना हो। रुको। We, buretse gato, urajyayo? बातें क्यों कर रहे हैं? Sinzi impamvu ariko turi kuganira gutya. Njye ndi gushaka Ariyamani, mfite ubwoba ko ashobora kuba ari mu bibazo. Photo shoot छोड़कर वो उस लड़की के साथ कौन सी romantic film बनाने गया है? Hasi ninde wamenye umuhungu wakwiye kuba ari kwifotoza n'umugeni we? Enough. None yagiye kureba umukobwa, birahagije. मुझे और कुछ नहीं सुनना। Nta kindi kintu na kimwe nshaka kumva. फर्क नहीं पड़ता। Nimba Ariyamani nta kintu yitaho, कर ले वो। nanjye nta kintu nitayeho, mumureke akora ibyo ashaka. Ananye ananye. Hey, mwibuke hari abantu bashaka gusenya ubukwe. Tugaruke aha. पापा बहुत मारेंगे दीदी। Papa arankubita, noneho aranyica. कर किस Wihangayika, नहीं चलेगा। ntabwo ari buze kubimenya. क्योंकि हम मंदिर गए थे तो वो भी कुछ नहीं करेंगे। अच्छा। Tugende. Bakigera ahangaha, bakigera aha. बात कर रहे हैं। Eh, tubwire neza iby'umuhungu wawe. Umwana we yakize kuri televiziyo, tubwire ibiki muri kuvuga. Umuhungu wawe Mohani के साथ शहर के बाहर भाग रहा था। yari kubyina ahangaha, yari kwirukankana n'ababyinnyi mu mujyi wose. Breaking. Ibyo ntabwo ari ukuri. बेटे की। Aya ni amakuru ariho rwose, nawe nta nubwo ubizi. Ibi byabaye gute? अब आप क्या करेंगे? क्या Urakora iki? Bell या आप Mohani arajya muri gereza आएंगे उसे बेल बोलिए। cyangwa se urishyura bamufungure? Hey! Karabaye, karabaye. बकवास है, मेरा लड़का स्कूल में होगा Umuhungu wanjye agomba kuba ari ku ishuri nonaha होगा और cyangwa ari kumwe na mushiki we. N'ibiki muri kuvuga byo kubyina ahangaha? Mohani n'umuhungu ntabwo ajya kubyinana n'abakobwa, ndabiyamye. Hey! Ko bari muri ibyo ngibyo. Musaza kuri televiziyo, musaza mbere ndombe Mohan, Mohan, dore Mohan aragera mu rugo. Tangazamakuru ryateye, ba Olivier, ba Basisi bahageze. Hey, katurebe episode ni ya 9. ये record कीजिए, अरे record कीजिए, यही है वो लड़का। Ni ya 8. नहीं करनी है कसरत बल्कि लड़कियों की तरह ना। Uyu muhungu ari kunywa ntabwo akunda kwidagadura nk'abahungu, abashaka ibintu by'abakobwa. यही करने वाले। Ugiye kuva mu mashuri ujye kubyina se? Cameraman, cameraman. Kameramani, mutunge kamera, amaso ye yafotore neza, agaragaremo neza ndetse n'ibondo. जैसा गौर से। Eh, murebe neza, murebe neza. देखा। Uratekereza uyu muhungu atandukanye n'abandi bahungu? दबाइए। Bwira niba ari yego, uhita wandika SMS kuri ya nimero ya capa, tubwire urebana gute, uyu ni Muhani cyangwa ni Muhini? हिम्मत कैसे हुई है? Kibwawe mbere ya televiziyo. वो मोहन। Gute Muhani wanjye umwita Muhaniya? Which Muhani azahora ari umuhungu wanjye. कैसे एक बाप एक Urabona ukuntu papa we w'uyu muhungu ari gusebya umunyamakuru. लाना चाहता है कि कोई Iyo umuntu agerageje kuzana ukuri, hari abantu batangira kubyitambikamo. और जब कोई सच को सामने लाता है तो उनके साथ में कैसे बदसलूकी की जाती Urabona ukuntu ari gufata nabi uyu muntu uri kuvuga ukuri. ये झूठा तमाशा और निकलो। Uhagarike iyi mikino ahangaha se, birahagije. है। मिली हुई है। Mbese ibintu nawe wari ubirimo ra? के लिए ले जाती थी, बोलिए। और क्या सारा Muhani niwe wari umujyanye kubyina mu bakobwa? करती। Tubwire. बस काका। Birahagije oncle. करवाना बाकी रह गया था ना पूरे परिवार का। Aha ndabona birangiye, umuhungu wawe adusebeje da. हमें Aradusebeje rwose. दे दो ताकि बाहर जाके Aduhereza umugabane wacu w'amafaranga tuhite twigendera. Eh, tubwire, tubwire. चाहते क्या? Nawe ibya Muhani urabizi. लड़कियों जैसा नाजुक और चंचल है Muhani ngo akina nk'abakobwa. कि इन्हीं सब हर Cyatangiye kubivuga ibikorwa kibeshya. Saza yarababaye shawe. Va ahangaha, muva ahangaha se. सब बात Musohoka ahangaha, imikino irahagije, mugende se. नहीं आती पत्रकार जी। Se nta n'isoni mugira, muramenya amakuru cyangwa murebe amazimu? लगाए जा रहे हो इस पर। Nka mwakagiye kubwira abantu ukuri gufatika, muri kuzanga musebyasebya abantu. के बारे में लिखो ताकि आगे जाके किसी बच्चे का अपहरण ना हो सके। और Umwana yashimuswe, none muri ahangaha muri kumusebya muvuga ngo abyina nk'abagore. हम जानते हैं हमारा काम, हमें मत समझाइए। Aha tuzi akazi dukora, twibwiriza. तो ऐसे ही Nimwajya kuvuga amakosa Camera- ndabereka. Record कीजिए। Eh, ako gafate, ako gafate, ako gafate. आप बताइए। Yarinjira, arinjira, arinjira. Krishna agira umujinya. Tubwire mwana, tubwire, baragwatisha ngo ntugire icyo uvuga. Yazanye ikibando, yazanye ikibando. Record Ngasa ntihagira uwongera. ज्यादा मजबूत है या तुम? Maze mbereke ukuntu imigongo yanyu nyikiro. Muva ahangaha se, muva ahangaha, dore uko bisa gusa n'ibikamera bipfuye. Ukuri kuzajya ahagaragara, ukuri kuzatubatura. Muhani. Krishna चल अंदर चल। Krishna, umeze neza, injira. Mohan तो अंदर जा। Muhani we injira. Icyenda ataragenda do muze muze. Hey! We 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 we, buretse se, urajya bureka muze. पास करो। Bari bari kuvuga ubusa. Ah, buretse, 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 buretse. पापा, पापा, पापा। Papa, papa, tubabariye. से मत मारो पापा, पहले Utakubita umwana, n'ubundi ari mu buribwe buhagije. से छोड़ दो। Byibuse nkubita uko ujya umukubite. तू क्यों मार Hasi kubera icyo we bagukubita? ना, सारी गलती मेरी है। Amakosa ni ayanjye, nijye mubi muri uno muryango. कमी है। Nijye munyamafuti. पापा से। Ariko tuza ndi kuvugana na papa. आपकी भाषा समझ में आती है दीदी। Sinzi impamvu ukomeza kumvimishira, buretse mubwize ukuri. नहीं चाहिए। Njye nkwiriye guhanwa, nijye munyantege nyanundi. नहीं है तो अजीब Byorohereye. मत है तो मेरी। Ntabwo uri umuntu utazi we, komera ahubwo. He, अंडा छुपाकर खुद कान लगाकर सुन रही हो, ये तो बुरी बात होती है ना? Ntamara ibi bintu uri kumpisha ngo sinumve ni bibi mama. Siba aho ngaho se, ugenda uhagarika umunwa aho ngaho, urabyumva? Dwarka में उसकी Urabona muhana ukuntu yangije igiturage cyose. लगाकर। Sinakubwiye ngo ntuzigakine nawe, subira mu nzu se. चुप रह, मैं समझा रही हूँ ना पापा को। We tuzasobanurire papa, ntacyo kumusobanura, ceceka, ceceka. पापा को बाल। Nijye muntu wasebeje papa. पापा आप मार। Papa, ngaho nkubita, nkubita uko ubishaka rwose. सजा मिलनी चाहिए। Ntabwo guhanwa rwose. Na niyo mpamvu ndi gukubita papa. Buretse, buretse papa, buretse hasi. Umuhani ko wakuze Krishna sha, ariko sha umwana bayimwinjiza mu nzu, binjira mu nzu, Krishna yinjiza Muhani mu nzu, asigarana nande? Na se ise kwati bikoni. Wikubita mushiki wanjye. मारिए पापा। Winkubita, wimukubita. क्यों नहीं चाहते तुम दोनों? Si ubundi kuki mudapfa? सच्चा है मेरा गला घोट दो। Ubundi mwakanyisha ubundi aho kugira ngo munyinese iki gisebo. आज मैं अपने हाथ से इसे जहर दे दूंगा। Ubutanzimanika mpesha nicyo mushaka. He, बार प्यार से बात कर लेते, एक बार इसके सर पे हाथ रख लेते, एक बार इसके दर्द को समझने की। Ariko byibuze bagakwiye kugerageza kumva uburibwe arimo. तू ठीक है ना? कुछ चाहिए? Byibuze umubajije wamenya ngo ni iki kijya mbere. आज हम सबसे दूर भागने की कोशिश कर रहा Uyu munsi yari ari kugerageza kuduhunga kubera uburibwe yari arimo. है। सोचिए कितना दम घुटता होगा इसका यहाँ पे। Ibaze uburyo yari amezemo. जगह ये मर जाता। Byageze ubu ndapfa kugira ngo akomeze nteze umujinya papa. Iki mwana aratotezwa, yisazira ko afite ibinyashi, afite n'ibitama. Nta nuko dusoje episode yacu, dore mwikurikira www.kanabesfilms.com. Bantu mumbaza itangiro ryiza capa bari kuyikora, sinzi we n'umu DJ wawe icyo mupfa, gusa icyo nzi cyo aba wa Kanabesi turabazi. Ubuzima bwa Bavia irahari kugeza kuri 60. Ubwo nyine nawe umenye bosi wawe, gusa niwumva ibyo ari byo. Hey. Sawa.